Ntibishoboka, ntibishoboka, njyewe. Ese Sawa se. Mwabivuganye? Nta mupangayi nagize umeze nkawe. Ubu se ko naje ndi kuri lifuti y'imodoka y'intuza? Nyine urongera ushaka indi lifuti kujyane. None si byo, ni ikibazo uko waje abe nako usubirayo. Mubwiza ukuri, mubwiza ukuri. Nawe ni ibyo ngibyo, najyaga neka imvange Erega tugasangira, wakubiswe byanjye. Umva, Mushakire n'ukuri ndayifunze. kumwemera reka. Ubwo numara kubona ko amafaranga wayabonye, uzampamagare nze Oya. ngufungure. Rwose Kandi noneho ntituzasirire ngo tujye mu bintu byinshi. Ni amezi 3 yanjye yose ukayamereza. Si uko. Nta bindi bintu tuvugana. Akoze. Umva mutambo, umva mutambo. Shaka njyewe mfite Waraje gahunda ufite nawe. amaguru yose ari indyo, nari Njyewe maze reka kujya nkubwire, nkukubita njyewe reka akantu nkubwire. k'akamukaru Njyewe umaze uri kuzana kuntosha agashusho kugira ngo unshyire mu cyaha cyawe. Ibintu byo kuza Inyiturano yanyu ni umusuzisha. Umva nkubwire. Uko byatangiye. Waramutse mutambo. Naramutse. Umeze ute se? Meze neza. Mwaka mushya. Twese hamwe. Ko wabuze se? Ndahari. Kuri n'amavarisi se, ugiye he muri iki gitondo? Ntabwo ubizi se wowe? Ibiki se nzi? Amezi abaye angahe? Abaye iki? 3. Habaye iki? Uzi amafaranga yo kwishyura. None uhisemo? Ndabona byanze. Uhisemo kujya? Ndagiye, Kigali irananiye, ndacomotse, ndagiye. Ugiye he? Ngiye kuba ndi nsubiye mu nama Landlord se mwabivuganye? Landlord, urumva aho ujya umenya ubwenge nose ndamuvugisha mubwire. Sha njyewe reka nkubwire, icyo kibazo cy'inzu rwose njye naragikemuye, umwaka wansize narabirangije. None se ubwo niko wabibaza? Ndagiye, nibikunda nzagaruka. Yego. Uzagaruka ubwo se uzamara igihe kingana gute? Ubuzima. Ubuzima. Ubuzima nibukunda nzagaruka, igihe se ubu Njyewe ndabizi ndabona uri ndishimye. seri, uzi ko mbona uri seri, uzi ko uragiye se bya nyabyo? Usora nishimye. Oya oya, abantu uri kumbeshya. Ubwo se si ugiye hano hafi aho uzuye? Ahubwo uzaba ugiye he? Njyewe nanjye nari nigiriye mu kazi. Sawa, kandi kuzana utuntu twanjye turi kumwe. Turi nzakubwira ko nzane Ubwo nyine akandi kantu kanjye. uzambwira, turavugana. Alo Landlord, mwaramutse neza, mumeze mute se? None se ko mu rugo mbona hari ikintu cy'ikibazo? Mutambuka hari ukuntu nari mbonye yazinze, kandi yazinze imyenda yose nk'utazagaruka. Ntabwo ushobora kuza ukamureba niba nta kibazo? Iyi nyine nayimubajije, arambwira ngo agiye mu cyaro, ngo afite ubukene, ariko ikigaragara cyo ntabwo nzi ibyo agiyemo, ariko ikigaragara cyo yazinze, yazinze nyine. Ushobora kuza ukamureba mukivuganira. Nkanyaruka nyine atagucika. Nanjye reka mbe ndi kumwe nawe, murangaza wihute. Sawa. Mutambuka, mutambuka, mutambuka. Karama. Ntabwo uragenda? Ndagiye, ndagiye, ntuzaba undi Se gukina. man, uri serious? Byanze rega. Abantu baribonye, baribonye ugenda, ariko ugenda ujya ako mutamba he koko umuntu nkawe nabonaga nkakubonana ubusirimu nkagira ngo uri umuntu muzima. Ndebera nyine abantu baba bariye. Ariko mwana yanjye, Mwiriwe. urifashe, nkwemereye ukwezi kwa mbere ndihanganye, n'ukwa kabiri ndihanganye, ukwa gatatu kwikubisemo, nta nubwo ugira isoni ngo urebe ngo uvuge ngo nawe yabyubakiye kugira ngo bimutunge. Nari nzi ko mwanabivuganye. Ntabwo ariko nari ngiye, urumva. Ibi ni ibiki? Oya. Ibi ni Mubwiza ukuri ibintu wambwiye, bimubwire. Erega mabuja arumvikana, mubwiza ukuri. Ariko se windya inzara, windya inzara, bimubwire. Nari ngize Bimubwire, hari umuntu arambwiye vugisha ngo ukuri. mfite ivarisi imeze gute? Umva rero Ngiye nkubwire. kugera hariya ku muhanda. Rwose Ibaze ko nkubwize nari nzi ukuri, ko yanabikubwiye. ntibishoboka, ntibishoboka, njyewe Ese sawa se? mwabivuganye? Nta mupangayi nagize umeze nkawe. Ariko se mama bebe. Oya. Oya. Mama. Mubwiza ukuri, mubwiza ukuri. Nawe ni ibyo Mabuja ngibyo, arumvikana. najyaga neka imvange Erega tugasangira, wakubiswe byanjye. Umva, Mushakire n'ukuri ndayifunze. kumwemera reka. Ubwo numara kubona ko amafaranga wayabonye, uzampamagare nze Oya. ngufungure. Rwose Kandi noneho ntituzasirire ngo tujye mu bintu byinshi. Ni amezi 3 yanjye yose ukayamereza. Si uko. Nta bindi bintu tuvugana. Akoze. Umva mutambo, umva mutambo. Ibi Nshuti bintu yanjye. Ibi bintu nibyo nunze mu nzu. Umva, Urabona ibyo iby'agaciro ari ibi. birakureba, ibyo birakureba. Hasi Ashaka mubwire uko mama bebe. agenda. Yura mubwire mama bebe. Ngwino nkurebere Ntacyo make. umbwira, ntacyo umbwira. Aha. Umva nkubwire, wowe kera kavange watangira kumva Oya, gahuma se urambwira, udutungo, none se ninjye wakubwiye ngo ujye ukazana ayo mano yameze nka tangawizi hariya ngo ujye ujya akavange. mu nzu z'abandi Yanjye, ubasha ndakubonye, kwishyura, ntabwo mbonye. ujye ujya mu nzu ushobora Bikanga, ukaza wifatisha amakara yanjye Mbese uyoba nawe uko wishakiye. mbese nawe Ibi ngibi unkorewe n'aba None se mabebe. dupfa iki? Niba uneje abantu. Ariko nawe jya uba Yanjye. serious, ufate inzu Hari ubasha igihe kwishyura. uzatambuka nawe muri None ruhurura. se kuri kubonaga iminsi ninjye yagushutse ngo ujye gufata inzu udashoboye, warayankwereye nkubwira, ubu nani ugusize amara masa. Uko ubizi, sinabaga nigira mu masengesho. Mbizi ne Uko mizine. ubizi, sinabaga nigira mu masengesho. Ntabwo twigeze N'ibyo tujyana. unkoze. Wigeze umpamagara wagiye Wari umaze gusenga? kuzana kabiri kubera akavange kanjye ka buri munsi. Kajyana Azaguvumba ku kavange, n'abana gashyire bawe, mukecuru wazana wawe mu nkaho ngende cyaro. Compassion. Gashyire N'ibyo unkoze. mukecuru wawe mu cyaro, urumva ibintu byo kuza uhemuka. Imyiturano yanyu ni umusuzi Umva sha. nkubwire, shyira baro hasi. Uneje mama bebe. Fata ibyo ufata ugende usubire mu Aramfashe. cyaro, wongere utuze, wisuganye, uzongere ugaruke kandi ujye wishima. Ubu se ko naje ndi kuri lift y'imodoka y'intuza Nyine y'u Rwanda, urongera ushake nzagaruke. indi lift ikujyane. None si ibyo ni ikibazo? Uko waje aba ari nako usubirayo. Wowe urarinda unyitwaramo umwikomo ngo namuhamagaye, namuhamagaye njye namukoze iki? Ahubwo wowe ukuntu uri fake, nta nubwo uzi kumvikana. Buriya mabuja arumvikana byataye, wari kumuhamagara ukamurebera nk'ukwezi kumwe ukaba ukumuhaye, None ko ukamukinga udufaranga tw'ukwezi ko nari ndi kumwe mu kukugira gutya maso. se kutamvugiraga? None se wanoshaga njye mfite Waraje gahunda ufite nawe? amaguru yose ari indyo. Ngereka nkubwire, ngereka nkubwire. Akamukaru Njyewe maze kuzana. ushaka kugira ngo ushyire mu cyaha cyawe, kandi wowe wapanze ibintu tutari kumwe. Njyewe uranosha uragira ngo dufatanye icyaha. Njyewe ninjye wagushutse se kuza gukodesha ibyo udashoboye? Muzi kurimba mwigize abamongaliste, kumbe nta kigenda. Umva, bika varize yawe cyangwa ucumbikire, mubikire utuntu twawe. Ese ubu urarara? Ndabizi. Tugusigaye hano se nanjye nigire ku kazi, noneho ngusigaye hanze cyangwa nkubikire utuntu uzagaruka kudutora? Jya nyine muri ba bajama bawe muba mujyana amashoka, ugende bagucumbikire uryame, noneho uzaze utore utuntu twawe. Ibiri mu gukora umutekano n'inda rya gisirikare. Uretse ibindi bikinyambariye. Irinete. Ariko noneho uzazana ingwe mu mujyi. Turi gusa. Wagira ngo duse, washaka duse uturage ufite, niba ndi bugukuremo gute? None agatobe nicaye hano, wabonye ari igihaza se cyangwa ni igihaza cy'umutuku se kibaho cyangwa ntabwo ari igihaza? Iriya ni watermelon, ni watermelon. Ntuzazana umuturage utagenda ntabwo uyizi. Urayikata kuriya uduce kwa gisa umutuku, ukarya indani, kiba gifite amazi, kiba kiryoshye, ukakirya. None wagiye kugiteka, ubundi wagitetse.